hanyuma rero birangira rero n'undi wa mugore w'isezerano yatwaye yasezeranye yashimye bari gusezeranaho amumaze gutwe aramuta yigendera amaze kwigenda rero yumvikana ko yasigaye yangasara uko ikera mu ibyo mbese yafite amushaka byose byararangiye burundu amaraho birangira rero n'undi aje ku akajyaza gutyo muri iyo kacyo k'iwacu tuvuga aho ngaho ariko iyo kwigenzagenza byo kurya akora noneho bikugeza ubona noneho bihurunguza cyane ariko manga iwe mu rugo wa mugore mutoya umugore muto ntiyamukingura nyine namwumva ariko ntiyamukingurira irangira rero n'undi ubundi ntabwo ajya azanga mu kingo byumvikane kuko byamutumye kuma ijwi rye araryumva yumva ari wendetse ngo yongera yumva bwa kabiri agira ngo ategeze ngo yumve ko ari gujya kuko ashoze yumva ntiyongeye kuvuga atonye kuvuga nibwo bwacye mu gitondo arije umugozi wanitse mu rugo rwe iwe yanekaga imyenda arawubu asanga umugozi wakaswemo kazi ntawuhari mu gihe cy'ibibazo byinshi induri ndabimushe induri itaye inyungu ati mugahita umunyu yahuye mu gito hariya amakuru bitase yamenyekanye saa kumi n'imwe kuko ibigaragara ni uko ashobora kuba yiyahuye nko mu saa cyenda bwenda gucya ko twasanze nyine ibigaragaza ko yaba yiyahuye kare bidashobotse utaraye mu gito ahubwo agiye mugiye gucya wenda niko twabisangirije niko twabibonye yari yamaze gushiramo umwuka yamaze gushiramo umwuka amanitse mu giti amanitse mu giti rwose yitemetse mu giti hejuru turi kwiyakira byaramunaniye byaramunaniye kuko si ubwa mbere yahuye n'ubundi bikinishije umwuka yakoresheje imbarasasa arayiteza kuko yiyusuhira igisore cyane arayituritse kuri ubu umurambo wahise ushyingurwa bimeze gute kuri ubu umurambo rwose ubu ngubu tuvugana umurambo ntabwo washyinguwe umurambo wagiye gukorera antorosiye ikiziguro harimo ikiziguro naho ubwo ngubwo ahubwo bakeneye ko nyine ibisubizo bimuvamo nyine bagiye gusuzuma mu bisanzwe ubwo rero ibiganiro tuzashyingura ejo aba bahoze ari abasirikare bamugariye ku rugamba rwo kubohora igihugu batujwe mu mudugudu wa Birwa mu murenge wa Rugarama w'akarere ka Burera baravuga ko nyuma yo gutuzwa bubakiwe na za biyogazi ndetse ngo bizezwa no kuzahabwa inka zizabafasha mu gutanga amase yifashishwa kuri izo biyogazi none ngo bategereje ko bahabwa izo nka baraheba ahubwo bategekwa kujya bajya gusaba amase mu baturanyi babo ibintu bavuga ko bitigeze bimara igihe kuko ngo abo baturanyi babo nabo amase yageze haba abana make maze barayabima bituma izo biyogazi ziberaho nk'umurimbo dore ko ngo zatangiye no gusaza nk'uko bamwe muri aba bamugariye ku rugamba ndetse n'abahagarariwe n'abafasha babo babidutangarije batubwiye ngo dukeye turi gusaba amase ngo ducane twebwe gusaba amase ntitwabishobora twabishobora mbese nyine waje gusaba amata ugasaba n'amase mu kuyasaba usaba umuntu rimwe yenda yaba ari umunyempaho akaguha rimwe leta yenda yateguye ibyo ngibyo ariko ikibi igisabwa bigomba gukoreshwa niyo bya biyogazi ntibyabonetse aho bipfira rero ntabwo tubizi cyangwa uko bigenda ntabwo bizi nta mase tubona biyogaze ngo nawe si ibijana ndetse mwaca na biyogaze amasu yakuye none se ko bantu batwijeje baduhaye biyogaze kandi batubwira ko zikora zikeneye amase dutegereza ko tugomba guhabwa inka ntitwazibona ubwo rero yenda iyo nifashe muri makeya hejuru ntabwo nsubira niba yampaye none ejo sinzasubirayo ngo ni uko byagenze iby'amase natwe turatuza turazihorera icyifuzo cyabo barasaba ko nabo bahabwa inka bemerewe kuko ngo izo biyogazi bubakiwe zidashobora gukora badafite inka zatanga amase yifashishwa kugira ngo zikore bavuga ko izo za biyogazi zikoreshwa n'amase kandi amaze kugezana n'ubu kuko ntaka dufite nta nka babahaye nase bazi ko twacana nta mase dusizemo umuyobozi wa komisiyo y'igihugu ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abasirikare madame Nyirahabineza Valeri yavuze ko hari imwe mu miryango y'abahoze ari abasirikare bamugariye ku rugamba yagiye ihabwa inka hagataho ngo ku bufatanye n'izindi nzego hakaba barimo gushaka uko abasigaye nabo bahabwa inka ndetse n'ubutaka bwo kuzihingiraho ubwatsi ubu rwose dufite iyo gahunda yo kugira ngo mu cyumweru gitaha dufatanyije na reserve force dufatanyije n'ubuyobozi bw'akagari aho ngaho turebe ikibazo kijyanye n'uko abo ngabo bahawe inka bashobora kubona aho bahinga ubwatsi n'abatarazihabwa bakazazihabwa ariko bafite n'aho bahinga ubwatsi ubuyobozi bwa komisiyo ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abasirikare kandi ishimangira ko gahunda zose za leta zigenerwa abaturage aba bahoze ari abasirikare nabo bakwiye kuzihabwa nk'abandi nubwo ngo hari ubundi bufasha bahabwa bemererwa n'amategeko mu gihe cyo gusezererwa Gasto Nirembere BTN TV
Aba bahoze ari abasirikare bamugariye ku rugamba rwo kubohora igihugu batujwe mu mudugudu wa Birwa mu murenge wa Rugarama wa karere ka Burera baravuga ko nyuma yo gutuzwa bubakiwe na za biogazi ndetse ngo bizezwa no kuzahabwa inkazi zabafasha mu gutanga amase yifashishwa kuri zo biogazi none ngo bategereje ko bahabwa izo nkabaraheba ahubwo bategekwa kujya bajya gusaba amase mu baturanyi babo ibintu bavuga ko bitegeze bimara igihe kuko ngo baturanyi babo nabo amase yageze haba abana make maze barayabima bitumiza biogazi ziberaho nk'umurimbo dire ko ngo zatangiye no gusaza nkuko amwe muri aba bamugariye ku rugamba ndetse n'abahagarariwe n'abafasha babo babidutangarije batubwiye ngo ukecuro gusaba amase ngo ducane twebwe gusaba amase ntitwabishobora twabishobora nase nyina waje gusaba amata ugasaba n'amase mu kuyasaba usaba umuntu rimwe yenda yaba ari umunyempaho akaguha rimwe leta yateguye ibyo ngibyo ariko ikibi igisabwa bigomba gukoreshwa niyo bya bigoze ntibyabonetse aho bipfira rero ntabwo tubizi cyangwa uko bigenda ntabwo nta masa tubona biogaze ngo nawe sitibijana n'ese mwaca na biogaze amasu yakuye none se ko bado batwijeje baduhaye biogaze kandi atubwira ko zikora zisikeneye amasi dutegereza ko tugomba guhabwa inkanta twazibona ubwo rero yendiyo nifashe muri makeya hejo ntabwo nsubira niba yampaye none ejo sinzasubirayo ngo nuko byagenze by'amase natwe turatuza turazihorera Icyifuzo cyabo barasaba ko nabo bahabwa inka bemerewe kuko ngo izo biogaze bo bakiwe zidashobora gukora badafite inka zatanga amase yifashishwa kugira ngo zikore. Bavuga ko izo za biogaze zikoreshwa n'amase kandi abaje kugezana n'ubu ntayo kuko ntaka dufite. Nta nka babahaye. Nase bazi ko twacana nta amase dusizemo. Umuyobozi wa Komisiyo y'Igihugu ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abasirikare Madame Nyirahabineza Valeri yavuze ko hari imwe mu miryango y'abahoze ari abasirikare bamugariye ku rugamba yagiye ihabwa inka hagataho ngo ku bufatanye n'izindi nzego hakaba barimo gushaka uko abasigaye nabo bahabwa inka ndetse n'ubutaka bwo kuzihingiraho ubwatsi ubu rwose dufite iyo gahunda yo kugira ngo mu cyumweru gitaha dufatanyije na Reserve Force dufatanyije n'ubuyobozi bw'akagari aho ngaho turebe ikibazo kijyanye nuko abo ngabo bahawe inka bashobora kubona aho bahinga ubwatsi n'abatarazihabwa bakazazihabwa ariko bafite naho bahinga ubwatsi ubuyobozi bwa komisiyo ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abasirikare kandi ishimangira ko gahunda zose za leta zigenerwa abaturage aba bahoze ari abasirikare nabo bakwiye kuzihabwa nk'abandi nubwo ngo hari ubundi bufasha bahabwa bemererwa n'amategeko mu gihe cyo gusezererwa Gasto Nirembere BTN TV Ni mu gihe abura amasaha abarirwa ku ntoki kugira gatangira inama y'igihugu y'umushyikirano ihuza abagize guverinoma y'u Rwanda hamwe na bamwe mu banyarwanda bahagarariye abandi mu bice bye bitandukanye yaba b'imbere mu gihugu ndetse n'abaturutse hanze y'igihugu kuri bamwe mu baturarwanda batuye mu mujyi wa Kigali bagaragaza ko iby'iyi nama batayizi nk'uko bo twaganiriye babidutangarije Nu, nu ne cau ime, cuba. Umva? Na, mi-huza la Nyarwanda boss. Mbizi tena anje kwabe. Muntu kije mbabwira so kuri nje kwirarira se. Bamwe mu bagaragaza ko bazi iby'iyi nama, bagize icyo bisabira cyakagombye kuba cyaganirwaho. Yazibanda ku mibereho myiza y'abaturage. Kuko aha hanze hari ubukene bukabije cyane. Inzego z'ubuyobozi zihisha ubwo bukene. Inzego z'ubuyobozi ntizishaka kugaragaza uko abantu babayeho nabi kandi burya ushaka gukira indwara ngo arayirata niko abakuru bajya babivuga hano hanze mu Rwanda hari ubukene bukabije cyane njya numva hari ministere ivuga ngo bashakashakisha ukuntu bazamura abantu njye mbyumva ku magambo gusa ariko ibikorwa babigaragaza yuko bazamura abantu nabyo cyane cyane ibijyanye nibyishye hari nige twavaga assurance y'ibinyabiziga ubu ngubu nubwo nange mfite igare ariko hari buryo ki mfite akamoto kari mu muhanda ariko assurance iri hejuru cyane twumva hari ukuntu wenda batuvuganira ikindi nanone ni ikijyanye na mituweli ukuntu bijyanye n'ibyiciro n'ubu turacyafite mu bibazo ubu akenshi hari uburyo ki usanga umuntu aracyari mu cyiciro cya gatatu kandi ugasanga ubushobozi bwe nk'ubu bigeze kuvuga ko bagiye kutuvuganira bavuga ko bagiye guhindura ibyiciro biratangaje ko nanone ubugenda ugasanga uracyari mu cyiciro utishimiye icyo cyabaye ikibazo ikindi ni ibijyanye n'inkunga ya leta tujya twumva ko hari abahabwa inkunga ya leta ugasanga bamwe ntabwo turabona nk'ubu hari ibijyanye n'ubudehe ubudehe kenshi byo bagenda babenshi ntabwo tujya duhura n'ibyo bintu hari ibijyanye no kuvuga ngo hari abanyarwanda bamwe na bamwe bagiye baha amafaranga yo kwikura mu bukene ayo ntabwo twigeze kuyabona
muri make nkumva ko tugize amahirwe batuvuganira ku cyo kintu Perezida akagira ukuntu atworohereza suko mu mujyi wa Kigali. Iyi nama ikaba igiye kuba ku nshuro ya 19 ibaye muri manda ya nyuma ya Perezida wa Repubulika Paul Kagame wari watangiranye iyi manda. Gahunda yiswe NCT1 yari irimo zimwe muri gahunda zigamije guteza imbere u Rwanda n'Abanyarwanda mu gihe cy'imyaka 7. Remi Ngabonziza, BTN TV, mu bice bigiye bitandukanye by'umujyi wa Kigali.